Umukino ukirangira, twegereye abatoza babiri ku mpande zombi, Sunrise na Rutsiro FC, bagira byinshi batangaza kuri uyu mukino, impamvu buri mutoza abuze amanota 3 ku kibuga. Ariko se ningati mfite akazi kenshi. Koca, mbere na mbere reka tubihanganishe ko nta ntsinzi mukuye i Nyagatare. Ah, murakoze cyane. Hanyuma imikino ibaye itatu nta ntsinzi iboneka kuri Sunrise. Niki kiri kubura muri iyi minsi? Ah, navuga ko muri rusange shampiyona irakomeye, amakipe yose yari yubatse. Gutsinda, kubona amanota 3 ni ukubirwanira. Nta kababungu baba batagize, ariko nibaza ko nubwo tubonye inota 1 mu rugo, nta kibi ni ugutsindwa, nubwo twifuzaga 3, ariko nibaza ko tugiye gutegura match ikurikira, tukagerageza uburyo twabona amanota. Ni iki noneho ugiye kuganiriza abahungu bawe bamaze imikino igera muri itatu nta ntsinzi, kandi mu by'ukuri iyo batsinze babona prime kandi n'abafana bakishima? Nicyo ugiye kubaganiriza? Tugiye kubaganiriza cyane kugira ngo imyitozo turayikora, dukora kabiri ku munsi. Imyitozo irahari, ikipe imeze neza. Ni ukubaganiriza, ni ukubategura mu mutwe neza, bakumva intego dufite ko tugomba gutsinda kandi ikipe ikarushaho kujya mu myanya myiza y'imbere. Abafana bo batishimira, babwira, basaba iki? Abafana bagomba gutsinda, bashobora gutsindwa n'andi makipe aratakaza, ngira ngo ni Burayi bibaho, ariko ikipe ntabwo iri habi. Nibaza ko imikino iri imbere tuzi. Koca, ikipe ya Rutsiro nayo ntabwo iri ahantu heza. Uyu munsi munganije na Sunrise. Ni iki mugiye kuganiriza abakinnyi kugira ngo nibura mutangire kubona amanota mu minsi iri imbere? Murakoze. Ngira ngo ibyo ari byo byose, buri mukino tugira amakosa duhindura. Ntabwo tubonye amanota 3 nk'uko twabyifuzaga, ariko tubonye 1 ryo hanze. Ntabwo twarigaye kuko hari motivation riduha. Tugiye gutegura iby'ubutaha, tugerageze tujye ku myanya myiza. Abafana ba Rutsiro urabizeza iki ubu ngubu ugize amanota agera kuri 6, kandi shampiyona irakomeye? Nta bwoba mwaba mufite ko ishobora gusubira mu cyiciro cya kabiri? Ubwoba bwo ntabwo, turi mu guhatana kandi natwe turi mu mpamvu zituma shampiyona ikomera. Nta bwoba byadutera. Rero abafana turabana buri munsi, bakurikirana amakuru ya ekipe. Ndakeka nta gihunga twagira nubwo tutarimo turabona ibyo duteganya, ibyo dushaka kubona mu gihe, ariko turakeka ko ukurikije uko tugenda dukora, wagereranya n'uko twatangiye, hari ibyo tutarimo tubona mu gutangira, ariko twizeye ko igihe kizagera kandi tukabigeraho.